ntabwo dutwara amagambo maremare mu izina rya Twirwaneho dutanze inka yo kurera aba bana twasigiwe hanyuma umuntu ni munini ni rekomandasiyo dutanga abana nabo gufashwa cyane kuko bafite umwihariko ise yapfuye ari umurwanashaka yaguye ku rugamba ari kurwanirira yaguye kuri uyu musozi duhagazeho aha duhagaze niho yaguye ari kurwanirira ubwoko nyina ari umurwanashaka ndetse yigeze ayobora umuryango w'abakura kuko ihumura abantu benda bashobora kuba batabizi twebwe humura muri Twirwaneho ni serivisi imwe mu maserivisi ya Twirwaneho kakuriya muza mwumva bavuga birode iyobowe na Ditu Sankara cyangwa biro iyobowe na Azare hano n'andi maserivisi yose muzi muri Twirwaneho niko twebwe dufata humura ni serivisi yacu tuyoboye igomba gukora ndetse inatanga na raporo ni wacu kimwe n'andi maserivisi yose ukuvuga ngo uyu mumama twatakaje yari umurwanashaka kandi yigeze kugirirwa icyizere n'ubundi n'uyu muryango wa Twirwaneho naho humura muri rusange ni ukuvuga ngo uriya mama Yvonne uvuye kuvuga niwe yatsimbuye ngira ngo niko bimeze niwe yatsimbuye ku buyobozi niwe ari president w'abandi umva ko yari umuntu nyine w'inkingi muri uyu muryango w'abarwanashaka kandi twese turamuzi ko mugabo tumumare ariko kugira ngo wenda abantu baze gutanga umwanya niyo mpamvu twagurukije abana abantu bose ngo tubabumbire hamwe je gutwara umwanya muremure nukugira ngo abantu be kubyigana ku myanya yo kuvuga kuko ibikenewe ni ibikorwa kuruta amagambo abantu bakore cyane uyu ni umuryango twasigiwe kugira ngo tuwushigikire rero hasigaye murakoze twihanganishije famille tunabashimira ko mwakomeye ana tutakomeje abandi bantu bose barahacana cyane abana n'umuryango wa bugufi murakoze sawa ngaho tubahaye ijambo twese no gushima Imana kuko tubaye ku munsi mukuru wa mwene data wo kurangiza kwiwe Imana nishimye ubundi kandi dushima Imana n'ubundi kuko yatanze umunsi mwiza hakaba habonetse abantu bangana gutya Imana abikoze nishimye ubundi kandi twihanganishije umuryango wacu abana bacu basizwe twihanganishije umuryango w'abasinzira twihanganishije umuryango w'abanyabyinshi twihanganishije imiryango yose y'abanyamurenge ku isi batakaje umubyeyi twihanganishije umuryango wacu wa Twirwaneho twebwe twese dukomeze twihangane twihanganishije umuryango wacu wa humura muzukuri dufite agahinda kenshi ko kubura umuvandimwe twari tuzi kuko tuhaturera abana twasigiwe twari tuzi kuko natwe muri twazova nk'urupfu tugata abana tutarabakuze ariko kuba Imana yabonye kuko ari ngombwa ikabona kuko mwene data agomba kugenda yamujanye igihe gikwiriye iyi niyo minsi yari yaramugeneye dushimye kuko Imana ariyo minsi yamudutijije ikindi kandi yabaye umuyobozi wacu yaratuyoboye yatugendeye inama nziza twabanye mu bihe bikwiriye no mu bihe bidakwiriye twarababaranye mu byabaye byose muri kino gihugu twari dufatikanyije nawe rero ko Imana yabonye kuko ari ngombwa ikwiriye kujana nyihasha ntaco twavuga ati twaburana n'Imana dushimye Imana yabikoze rero natwe twihanganisha abana bacu basizwe turafatikanyije nabo n'ukuri tuzobana nabo kuzogeza ubwo Imana natwe zatuzamura nina n'abaserukira abadamu ngaho nawe twese no gushima tubanje gushimira Imana kuba tugeze kuri uno mwanya twaba tunabona n'umwanya wo kwicara hano byose n'Imana yabikoze Imana ishimwe ubundi twaba twihanganisha umuryango w'abasinzira wabuze mugenzi wacu byari bigoye byari bikenewe ko yoguma mu rugo ariko Imana iyo itabikunze ikintu yabikoze gutya niyo yabishatse ubundi twihanganisha umuryango w'abanyabyinshi mwihangane kubura mugenzi wacu twari tumukunda cyane kandi nyine uko bavuga ngo yari nk'umugabo nyine rwose yari yasigaye ukabona nta cyahubangabanya ariko kuba Imana yabikeneye niyo yabikeneye nyine tugomba kubishima kuko ariko yabonye natwe turi aha ngaha twaje kubabwira ngo twihangane twese twihanganisha na Twirwaneho kubera yuko nawe kuyari umukingi mu mikingi ihari nawe yari ahagaze aho yari ahagaze kuba byagenze gutya ibyo zose Imana yabikoze uzamenye ko uhiyubaka abana basigaye twese turi kumwe n'ukuri byari ngombwa nyine ko tuza tukagera mu rugo ariko nyine isi ntibikunze kuko uhari none si uzobuharije ariko twaba tubihanganishije natwe mu muryango wacu tuzagera mu rugo kubasura abana
sawa. Hanagura amarira ku maso yacu, urufundi ruzongera kubaho ukundi. Ububabare twagize muhumure tuzahozwa, mu rurembo rw'iwacu tuzaruhukirayo. Izanagura amarira ku maso yacu, urufundi ruzongera kubaho ukundi. Ububabare twagize muhumure tuzahozwa, mu rurembo rw'iwacu tuzaruhukirayo. Izanagura amarira ku maso yacu, urufundi ruzongera kubaho ukundi. Ububabare twagize muhumure tuzahozwa, mu rurembo rw'iwacu tuzaruhukirayo. Isi turimo twayibabariyemo, twahuriyemo na byinshi bimwe biduhisemo. Isi ntigira inshuti, ibyayo bihora bihinduka. Amahirwe dufite namwe nuko dufite gakondo, dufite umugabane wacu kumana. Tuzabayo, tuzubahwa, tuzaba abatware, dufite umugabane wacu kumana. Isi turimo twayibabariyemo, twahuriyemo na byinshi bimwe biduhisemo. Isi ntigira inshuti, ibyayo bihora bihinduka. Amahirwe dufite namwe nuko dufite gakondo, dufite umugabane wacu kumana. Tuzabayo, tuzubahwa, tuzaba abatware, nimukomere, dufite umugabane wacu kumana. Isi turimo twayibabariyemo, twahuriyemo na byinshi bimwe biduhisemo. Isi ntigira inshuti, ibyayo bihora bihinduka. Amahirwe dufite namwe nuko dufite gakondo, dufite umugabane wacu kumana. Tuzabayo, tuzubahwa, tuzaba abatware, nimukomere, dufite umugabane wacu kumana. Isi turimo twayibabariyemo, twahuriyemo na byinshi bimwe biduhisemo. Isi ntigira inshuti, ibyayo bihora bihinduka. Amahirwe dufite namwe nuko dufite gakondo, dufite umugabane wacu kumana. Tuzabayo, tuzubahwa, tuzaba abatware, nimukomere, dufite umugabane wacu kumana. Tuzabayo, tuzubahwa, tuzaba abatware, dufite umugabane wacu kumana. Mu rugo rurembo tuzabaho neza, mu rugo rurembo tuzaruhukirayo. Mu rugo rurembo rwubatswe n'izahabu, mu rugo rurembo rwubatswe n'izahabu. Tuzabayo, tuzaba amahoro, mu rugo rurembo tuzaruhukirayo. Tuzabayo, tuzaba amahoro, mu rugo rurembo tuzaruhukirayo. Izanagura amarira ku maso yacu, urufundi ruzongera kubaho ukundi. Ububabare twagize muhumure tuzahozwa, ururembo rw'iwacu tuzaruhukirayo. Izanagura
yacu tuzaruhukirayo. ubuzima bw'umwana w'umuntu ukubaho rimwe gusa iyo urangiye byose biba bishize iyo urangiye byose biba bishize ubuzima bw'umwana w'umuntu ukubaho rimwe gusa iyo urangiye byose biba bishize iyo urangiye byose biba bishize uhora usaba Imana ngo ikwiyereke uhora usaba Imana ngo igukorere ibitangaza mbese kuba ukiriho hari igitangaza kibiruta mbese kuba ugihumeka sicyo gitangaza kiruta ibi byose uhora usaba Imana ngo ikwiyereke uhora usaba Imana ngo igukorere ibitangaza mbese kuba ukiriho hari igitangaza kibiruta mbese kuba ugihumeka sicyo gitangaza kiruta ibi byose wahitanywe n'indwara maze imigambi yabirangiriraho. bangahe bahitanwe n'indwara maze imigambi yabirangiriraho. bangahe bahitanwe n'impanuka maze imigambi yabirangiriraho. bangahe bahitanwe n'intambara maze imigambi yabirangiriraho. urinde Urinde, Yesu urinde, kuba ukiriho ntabwo ari imbaraga zawe, n'ubuntu wagiriwe, duhora ushima Imana mu gihe ukiriho. Urinde, Yesu urinde, kuba ukiriho ntabwo ari imbaraga zawe, n'ubuntu wagiriwe, duhora ushima Imana mu gihe ukiriho. mu buzima bwo gushima mu buzima bwo kunyurwa mu buzima bwo kuramya Imana mu buzima bwo gushima mu buzima bwo kunyurwa